Byukusenge Murise utuye mu Gatare akagari ka Nyabugogo umurenge wa Kigali avuga ko ngo nyuma yuko umugore we agiyemo amafaranga ikibina baje kuri iki cyumweru nimugoroba bagashinguzaho urugi rwari ruku gipangu cye bakamenagura inzugi ze ndetse n'amabati bagateraho amabuye amabati agashwanyagurika ibingibi nibyo yagarukagaho amazina yanjye nitwa Byukusenge Murise ndo umuturage utuye ku Gatare mu murenge wa Kigali mu kagari ka Nyabugogo ejo bundi nakorewe ihohoterwa abaturanyi bakubita umugore wanjye bamukuramo inda ikirego ndagenda ndagitanga kuri ribo baracyakira bamaze kucyakira ubwo mudamu inda yaviriyemo hariya ku bitaro bya Nyarugenge kuko ni ambulance yamujyanye nyuma y'ibyo rero bimaze kuba hari ikibina madamu wanjye yabagamo abantu baje kwishyuza amafaranga agera ku 130,000 babwira yuko mfite ibihumbi 50 kubera bitewe n'ibibazo nari maze iminsi mfite abayobozi bose barabizi ubwo barangije kubera ko ikibazo cyari kiri kwa mudugudu na gitifu arabizi barangije amafaranga ntibayakira arayanga bahita bagenda nyuma yaho nibwo ejo haje igitero cy'abantu bagera kuri 70 baraza bahita bajya ku nzu yanjye bayiteragura amabuye bayiteragura amabuye birahure barabimenagura amabati barasatagura ndahuruza mbita mpamagara urugize ndangije kumuhuruza komando y'ikarama ahita abwira ndahamagara mudugudu ngaza akore raporo mudugudu ahageze raporo yanga kuyikora aravuga ngo ntiyakora raporo ngo y'ibintu bitabaye byabaye adahari ugahita yigendera nyuma yo kugenda ku kanya hahise hagaruka abandi bantu bagera babandi nanone bahise bagaruka bazanye amapiki n'amatindo n'ibikoni bari kuvuga ngo nasohoke ngo tumukatagure ngo n'ubundi ngiye inzu ngo yayubatse mu mafaranga yacu bahita bafata urugi rwo ku gipangu bararusenya barangije kurusenya barukuramo bahita barurambika hasi ubwo nabonye bikomeye mpita nongera urugi bararutwaye barutwara ubwo batwaye urugi bashaka kugira ngo batware bamene amazi ari mu kigega ngo n'ikigega bagitware niko guhamagara komanda barababwira ati ibintu bari gukora ntago ari byahita nyohereza umunyerondo umunyerondo araza ahageze abonye imbaraga bari gukoresha ukuntu ari nyinshi abona ntacyo yakora ahita ko aba ahagarara nk'ari yareba ibyo bari gukora ubwo komanda ngo yari yamubwiye ngo nabirebe byose ngo namara kubireba noneho ngo aze kuza kumubwira ngo uko byari bimeze ubwo rero nyuma yaho icyakurikiyeho inzugi urugi bamaje kurutwara njye nari ndi mu gihuru ntago nari nemerewe kugera mu hano kuko ninjye bashakaga kunyicana n'umugore wanjye n'abana ubwo nahise ko mu munyero ndarambwira ati ngaho noneho ati ugenda mu nzu uburyamye ati twebwe turatugucungiye hariya ku gipangu kuko hadafunze ubwo twaryamye bukeye baratubwira ngo uribunga iraza kuza ngize kureba ngo kuri teri kuko bari babahamagaye turabategereza ntibaza duhamagara mudugudu ngaza dukorera raporo mudugudu raporo yanga kuyikora akajya agenda avuga ngo urugo rwanjye ngo narananiranye ngo sinjya nita ko ngo sinjya nita kuri gahunda z'abayobozi ngo ngiye ngo ndatukana ngo umugore wanjye ngo niwe mubi ngo namwigishije ngo imico mibi ndamubwira ati se mudugudu ko nzi ko ntacyo dupfa k'umutekano ngutanga neza wamfashije ukaza ukandebera ibintu byangiritse hano ko kuri ribo bari kumbwira ngo nimukore raporo nyijyane ubwo muragira ngo bigende gute biranga mudugudu no mu gitondo namuhamagaye biranga komanda nongeye kumuhamagara ntiya telefone amafaranga njye ntago nari nyafiteho ariko kuko nari maze kuyaha umunyerondo ngo agende agura amayinite ngo ariwe bavugana umunyerondo rero bamaze kuvugana ngo aramubwira ngo ari mu nama ngo ningene ngo njye gutanga ikirego ndamubwira ati se ndatanga ikirego nta ndamubwira ati se ndatanga ikirego nta raporo mfite kandi n'ejo naraje mukambwira ngo ndafite raporo ya mudugudu ngo ntago byakunda mwambwiye mudugudu akaza akankorera raporo mudugudu niko kumuhamagara avuga ngo ibibazo byacu ngo ntabwo ngoye ngo yabigarukamo ubwo namutekano nawe namuhamagaye naravuga ngo byamurenze ngo ibintu ngo byajemo gusenya we ngo ntabwo ngo bikimureba
kuko abo bantu baje gusenya hano baragiraga ati ngo cyo dushaka ngo nukumuhombya ngo nenga zaruhe ngashaka uburyo bikora ngo ntaho ngo najya kurega bwo nifuzaga ko mwankorera ubuvugizi ndaterwa nkabura umuntu ntabara abaturage bose bose baha ku muhanda bose bose sinzi ibintu babashyizemo nta numwe mvuga neza bose bose iyo bambonye ngo ngiye ngo ndi umuntu mubi ngo sinjya mvugisha abantu ngo ndatambuka ngo simvuge ejo ibintu byabaye hano byari bimeze nk'ari by'ubutera hamwe babajije abapangayi babamo hano barabaza ati se ibyo bintu mwarabibonye bagiye kuvuga abamudugudu baravuga ati ibyo abapangayi ntago turi bubyemere ati turemera ibyo hanze ubwo byarangiye gutyo n'ubu ngubu bagiye bavuga ngo mu kandi kanya ngo baragaruka ngo baze ngo gusenya ngo n'inzugi zo kuri salo ngo bajyane ibyo bintu kandi ngiye nari mfite amafaranga 150 yo kubahereza bitewe n'ikibazo nagize kugira ngo mbashe kuba nakishyura iryo dene ryabo buro banze kubyumva bo barimo baraza bo bagakurikije ibintu byemewe n'amategeko ahubwo bakaza basenya inzu bateragura amaho ngiye byancanze rwose ndajya ngo nkorere ubuvugizi kuko nta hantu ndi kujya aho ndi kujya kurega hose noneho komanda nawe yarambwiye ati ngo ngiye ngo ubwo ngarabanza nkafunge iminsi 5 ngo kuko ngiye ngo ndi mu mafuti ngo niko mudugudu yamubwiye urumva ngiye wo ndi kurega niwe ndi kuregera ngiye nabuze aho ndega nta mutekano mfite reba inzu barahita baguye byancanze n'ubu nta nubwo nta n'ikintu mperuka kurya kandi ntagaruka ibiryo nabivuze hano mu rugo birahari ariko nta kintu kiri kumanukamo umugore wanjye we ameze nk'aho yarwaye paralize ubwoba bumeze nabo kuko twabuze ubuvugizi nta kintu bari kudufasha kugira ngo mudusabire ubwishingizi nibura wenda natwe tube mu mudugudu dutekanye turi umuturage kuko ibisabwa byose turabikora ko ntako bajya badufasha nta kintu badukorera mudugudu ari kugenda duteza abantu ngo twebwe ngo turi abantu babinga umugore wanjye ngo aramusuzugura ngo yaramubwiye ngo ajye guhamagara ngo abantu bo kumurenge ngo aribo baza gukemura ikibazo ngo ubwo ngo yabivuyemo ngo nta raporo ngo yakora akagari karabizi gitifu arabizi nawe ejo niriwe muhamagara n'ejo bundi namuhamagaye byose arambwira ati noneho ati wowe niba ugiye gutanga ikirego ngo banze utange amazina y'abo bantu ariko raporo ya mudugudu twara ibuze yanze kuyidukorera icyo kibazo dufite urakoze cyane tugira ngo mudukorere mudusabire ubwishingizi rwose natwe tubeho dushinganye nk'umuturage wo mu Rwanda dore kuko barimo baraturenganya urakoze bamwe mu baturanyi be nabo ibingibi barabihamye njye nabibonye nje ndabivuga na mudugudu kugira ngo abyumve baravuga ati uyu nguyu ntabwo tumwemera noneho bajya ku ruhande rumwe n'ababibonye bose bakajya bavuga ngo uriya ntabwo twamuvugira ukuntu byagenze baraje bakimara kuza bakubita urugi uyu nguyu yagiye kureba uko bimeze abaza ngo ni bande batangira batera amabuye ku mabatanu hose bari banamumenye n'umutwe batukana ibitutsi by'ibishizi by'isoni urugi nimugoroba baje bakimara kuza nta kindi baje bakora we yabwiye ati mwambabariye nkaza tukumvikana bahita bafata urugi barukuramo bamaze kurukuramo batera amabuye mu rugo bamena n'ikirahure mu gihe biteri yari ikiganira n'uyu muturage ibingibi koko byaje kuba impamo kuko haje itsinda ry'abaturage basanga 70 bitwaje amafuni ibitiyo ndetse n'amapiki nyuma y'uko yatakaga urugi rwo ku gipangu barukuyeho baraza bashinguzaho urwo kuri salo ariko barakorama Ntirushwa Christophe umunyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Kigali we yavuze ko uyu muryango ngo wari urimo amafaranga aba baturage ariyo mpamvu ngo bakoze ibingibi ngo gusa ibingibi bagomba kubikurikiranwaho ngo kandi uyu Byukusenge Maurice nawe akaba yakwishyura aba baturage nibyo uwo muturage koko yarambuye ikimina turabaye ingwate ya frate igihe kigeze rero yabahamagaye ngo abahe abishyura abahe n'ingwate ntiyabikora ugamije gushaka kwirengera ariko bagoma kuba nabo barengereye cyane icyo kibazo turagikemura nyine impande zombi zumvikane ariko ubwo nabo ngabo bakuyeho urugi nabo nyine
bagomba kurusubiza kuko ntago kwiharira ntago byemeye kandi hari ubuyobozi. Gusa ubuyobozi bwo buvuga ko abaturage batagomba kugenda bihanira, bakwiye kuzajya bageza ikibazo cyabo mu nzego zikabafasha kugikemura. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.